Yesu ashimwe bene data, ndabasuje mu izina rya Yesu. Imana y'amahoro ikomeze ibane namwe aho muherereye hose mu mpande enye z'isi. Imana ikomeze ibiteho kandi bamera amahoro itanga. Tugeze mu mwanya mwiza wo kuba imbere y'Imana, tugiye gutangira dusenga. Turagushimye Mana nziza, tugushimiye kuri Imana itwitaho, Imana ibana natwe uko bwije n'uko bukeye. Tugushimiye ko tugeze aya masaha turi amahoro, izina ryawe nirishyirwe hejuru. Duciye bugufi washyirwa hejuru, twese tuboneze rwose, dukureho umugayo wose watugaragayeho mu izina rya Yesu Kristo. Ukimara kutubabarira ngo ubane natwe muri umwanya wo kumva ijambo ryawe, twemerere ijambo ryawe ritubere impamba muri urugendo. Icyo twanze ni ukora kwa Satani n'ingabo ze, mu izina rya Yesu Kristo dutume Mwuka Wera kugira ngo azabane natwe muri uyu mwanya. Icyubahiro ni icyawe ubone iteka ryose, amen. Tugiye komeza dusoma ijambo ry'Imana dusanga mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka ibice 19 kuva ku murongo wa 35 kugeza ku murongo wa 43. Reka nsome mu izina rya Yesu. Umutwe w'amagambo uravuga ngo Yesu ahumura impumyi. Nuko yenda kugera i Yeriko, impumyi yari yicaye iruhande rw'inzira isabiriza, yumvise abantu benshi bahita, ibaza ibyo ari byo. Barayibwira bati, ni Yesu w'i Nazareti uhita. Irataka cyane ati, Yesu mwene Dawidi mbabarira. Abagiye imbere barayicyaha ngo iceceke, ariko irushaho gutaka iti, mwene Dawidi mbabarira. Yesu arahagarara ategeka ko bayimuzanira. Igeze bugufi arayibaza ati, urashaka ko nkugirira nte? Databuja. Ati, Databuja, ndashaka guhumuka. Yesu arayibwira ati, humuka, kwizera kwawe kuragukijije. Ako kanya arahumuka, amukurikira ahimbaza Imana. Abantu bose babibonye bashima Imana. Iryo ni ijambo ry'Imana. Bene data, ni ijambo uyu munsi numvishe twaganiraho. Iyi mpumyi yari ihumye, yarasabirizaga, yari imaze igihe kinini isabiriza. Nuko ngo Yesu yenda kugera i Yeriko, yari ari kujya i Yeriko, niho yari ari kwerekeza. Impumyi ngo yari yicaye iruhande rw'inzira isabiriza nk'uko byari bisanzwe, ngo yumva abantu benshi, yumva bidasanzwe, yumva impinduka. Bene data, iyo Yesu ageze hafi yacu, iyo Yesu ageze bugufi bwacu, impinduka ziraboneka. Yumvisha impinduka, yumva bidasanzwe, kuko yari agiye kubona umwami w'abantu. Bene data, ndagira ngo mbabwire ngo muri Yesu harimo imbaraga, muri Yesu harimo ubuzima, muri Yesu harimo gukira. Yumvishe hari icyahindutse, yumvishe hari igihindutse, yumvishe iminsi yabayeho uwo munsi utandukanye n'iyindi minsi, kuko Yesu yari ari hafi. Bene data, Yesu ni byose, Yesu ni ubuzima. Yesu ahageze ahindura amateka. Ariko iyi mpumyi yabyumvise Yesu atari yahagera, ariko ari bugufi. Yumva ko uwo munsi ugiye kuba umunsi udasanzwe ku buzima bwe. Mwene data, nagira nkubwire ngo Yesu iyo ageze mu buzima bw'umuntu, amateka arahinduka, ibintu byose bihinduka bishya, ubuzima burahinduka, mbega bikaba ibintu bidasanzwe. Ngo noneho barayibwira ati, ni Yesu w'i Nazareti uhita. Avuga ati, ni Yesu w'i Nazareti. Ahita yibuka ko muri Yesu harimo gukira. Ngo arangije arataka cyane ati, Yesu mwene Dawidi mbabarira. Ariko yicaye aho ngaho ataka, ngo abari bari imbere ngo barayicyaha ngo iceceke. Ngo ariko irangije irushaho gutaka ati, mwene Dawidi mbabarira. Bene data, ndagira ngo mbabwire ngo umuntu ntago ataka yishimye, umuntu ataka ari uko ababaye. Ushobora gutakishwa n'ibibazo, ushobora gutakishwa n'ibigeragezo, ushobora gutakishwa n'ubukene, ushobora gutakishwa n'uburwayi.
umuntu yataka ntabwo aba yishimye, nuko haba hari ikimubabaje agataka rero. Ariko ndagira nkubwire ngo muri kwa gutaka k'umuntu ashobora gutaka ari ibyo bitumye bimutakisha, cyangwa agataka atabaza avuga ati nubwo iki kintu kimereye nabi, nubwo uburwayi bumereye nabi, ariko reka ntake ntabaze. Nawe rero yatatse atabaza, aravuga ati Yesu mwene Dawidi mbabarira. Abari bari imbere baramucekesha. Mwene data ndagira nkubwire ngo muri urugendo turimo hari igihe umuntu ataka ariko hakaba ibishaka kumucekesha, hakaba yashaka kumubwira ngo cejeka witaka. Ariko ndagira nkubwire ngo mwene data ntuhagarike gutaka, takira Yesu arakumva. Oh haleluya, takira Yesu arakumva. Komeza utake, ntihagire ibiguca intege, ntihagire uguca intege ngo urekeraho, ngo akubwire ngo kuva igihe wahereye, ngo akubwire ngo kuva igihe wasengeye, ngo kubera icyo udatabarwa. Hoya, komeza utake, titiriza, komeza utake, uhamagare Yesu paka aje. Mwene data ndagira nkubwire ngo wicibwe intege nawe bakubwira ngo kuva igihe wahereye, ngo kuva igihe wasengeye kudatabarwa. Komeza utake, uhamagare Yesu. Yesu ari bukumve, kandi nahagera ubuzima bwawe burahinduka. Iyi mpumyi yarakomeje irataka, nubwo bayiciye intege bakavuga ngo cejeka, bagashaka kwicekesha, ariko yarushijeho gutaka. Nawe mwene data nkurikiranye, ndagira nkubwire ngo komeza utake, komeza utake, ntihagire ibiguca intege. Amajwi ya Satani yo kuguca intege, Satani yo kuguca intege ngo akubwire ngo cejeka, ahubwo komeza utake. Reka nkubwire, komeza utake. Satani yo kuguca intege ngo ayo majwi yo kuguca intege ngo akubwire ngo kuva igihe wahereye, ngo kuva igihe wabwiririje, ngo kuva igihe wiyiririje, ngo kuva igihe wasengeye. Hoya, komeza, komeza, shyiramo imbaraga, ahubwo utake kurushaho. Yesu ari bukumve, Yesu ari bukumve, kandi nahagera arahindura amateka, nahagera arahindura ubuzima, nahagera aragukiza uburwayi, nahagera araguhumura, nahagera oh haleluya arahindura ibintu bishya. Mwene data ndagira nkubwire ngo wicike intege, komeza utake. Satani yo kuguca intege, komeza usenge, wongere usenge, uhamagare Yesu. Hamagara Yesu azarebe, hamagara Yesu azarebe icyo kibazo ufite, hamagara Yesu azarebe ubwo burwayi ufite, hamagara Yesu azakureho ubwo bukene ufite, hamagara Yesu azakureho iyo nyatsi ufite. Hamagara Yesu, hamagara Yesu, hamagara Yesu mwene data, hamagara Yesu. Ayo majwi yatesha agaciro, ayo majwi ntuyumvire, ahubwo komeza, komeza, wicibwe intege n'ibyo biri kuguca intege, ahubwo komeza utake, uhamagare Yesu ari bukumvire. Iyi mpumyi rero nayo yarakomeje irataka, noneho irushaho iravuga ngo Yesu mwene Dawidi ngo mbabarira, ngo maze Yesu arahagarara. Oh haleluya, mwene data ndagira nkubwire ngo Yesu agiye guhagarara akugarukeho. Yesu agiye guhagarara agukize ubwo burwayi. Yesu agiye guhagarara agukure muri icyo kigeragezo. Yesu agiye guhagarara uruhande rwawe agukureho iyo nyatsi. Yesu agiye guhagarara akureho ibyo byari bikurembeje. Mwene data, icyo usabwa ni ukwizera, kuko Yesu agiye guhagarara uruhande rwawe ahindure byose bishya. Yesu agiye guhagarara agukure muri icyo kigeragezo umaze iminsi urimo. Yesu agiye guhagarara aguhe urubyaro. Yesu agiye guhagarara, oh haleluya, Yesu agiye guhagarara aguha umugabo wamubuze. Yesu agiye guhindura amateka, Yesu arimo guhindura amateka. Izere, kuko Yesu yumvishe gutaka kwawe. Mwene data ndagira nkubwire ngo wowe nkurikiranye, Yesu yumvishe gutaka kwawe, agiye guhagarara asubize icyo umusabye. Mwene data ndagira ngo nkubwire ngo izere, kuko Yesu yumvishe gutaka kwawe. Uyu mugoroba Yesu yumvishe gutaka kwawe, aya masaha Yesu yumvishe gutaka kwawe. Yesu arabyumvishe, agiye gutegeka ku buzima bwawe.
ngo Yesu ngo ahageze arahagarara, ngo Yesu arahagarara ngo ategeka ko bamumuzanira. Mwene data nagiye nkubwire ngo kuva uhuye na Yesu amateka agiye guhinduka. Mwene data, iyo umuntu ahuye na Yesu amateka ye arahinduka. Iyo umuntu ahuye na Yesu ubuzima burahinduka. Iyo umuntu ahuye na Yesu byose bihinduka bishya. Reka mbabwire, aho Yesu ageze, mwene data ndagira nkubwire ngo aho Yesu ageze ntago ajya abisiga uko abisanze, abihindura bishya, ahindura ubuzima, ahindura amateka. Icyo usabwa ni ukwizera. Izere Yesu, wumve ko yumvishe gutaka kwawe. Ubwo burwayi Yesu agiye kuza kubukiza. Icyo kigeragezo Yesu agiye kukigukuramo. Ntabwo yitaye igihe ukimazemo, ntabwo yitaye igihe umaze urwaye ubwo burwayi. Aho icyo nzi ko ni uko aje kugukiza. Icyo nzi cyo ni uko aje guhindura amateka. Icyo nzi cyo ni uko yumvishe gutaka kwawe. Nawe izere, izere, izere. Ngo ugeze bugufi, ngo arayibaza ati urashaka ko nkugirira nte? Mwene data, ni wowe kubwira Yesu icyo ushaka ko akugirira, kuko yumvishe gutaka kwawe. Mwene data unkurikiranye, bwira Yesu icyo akugirira. Bwira Yesu icyo umwifuzaho. Bwira Yesu icyo ushaka. Bwira Yesu icyo wifuza, kuko ari kukubaza ngo nkugirire nte. Yumvishe gutaka kwawe. Mwene data, yumvishe gutaka kwawe, yumvishe gusenga kwawe, yumvishe kuniha kwawe. Ahubwo ari kukubaza ngo akugirire ate. Mubwire, ufite icyo ushaka kumubwira, kuko waratatse arakumva. Bwira Yesu, musabe wizeye. Mwene data unkurikiranye, ni ukwindagira nkubwire ngo saba Yesu wizeye, kuko yumvishe gutaka kwawe. Mubwire icyo umushakaho, mubwire icyo umwifuzaho, mubwire icyo uri gutakira, ubundi akigukorere, kuko arakubajije ngo urashaka ko nkugirira nte. Igisubizo ni wowe uri bugitange. Kibwire Yesu kandi wizere ko bikoretse mu izina rya Yesu. Imana itugirire neza. Aravuga ngo databuja, ngo databuja ndashaka guhumuka. Nawe ufite icyo mwifuzaho. Iyi mpumyi yashakaga guhumuka, ariko nawe wifuza gukira ubwo burwayi ufite. Wifuza gukira diyabete, wifuza gukira kanseri, wifuza gukira umuvuduko, wifuza kuva mu bukene, wifuza urubyaro, wifuza kubona akazi, wifuza kubona umugabo. Buri wese afite icyifuzo. Buri wese afite icyifuzo. Icyo wifuza rero kimubwire, kuko iyi mpumyi iyo yifuzaga guhumuka. Nanjye hari icyo nifuza ku Mana, kandi ijambo ry'Imana ritubwiye ko yumvishe gutaka. Imana itugirire neza. Yibwire rero icyo wifuza, iri kukubaza ngo nkugirire nte. Yibwire kandi wizere ko bikoretse mu izina rya Yesu. Iyi mpumyi yashakaga guhumuka, we nawe hari icyo wifuza ku Mana, hari icyo ushaka ku Mana, ni ikiguhe. Icyo wayisabye, icyo uri kuyisaba ni ikiguhe mu izina rya Yesu. Imana itugirire neza. Kandi niwizera, ni ukuri ibitangaza birakoreka mu ruhande rwawe. Imana itugirire neza. Ngo Yesu ngo arayibwira ati humuka, kwizera kwawe kuragukijije. Mwene data ndagira nkubwire ngo nawe niwizera icyo uri gushaka urakibona. Niwizera ukizera ibyo Yesu akubwiye, ni ukuri ndagira nkubwire ngo ubwo burwayi burakira. Niwizera urwo rubyaro urarubona, niwizera akazi urakabona, nizera ubwo buzima bubi Imana irabugukuramo, niwizera Imana irakuruhura uwo mutwaro w'ibyaha. Icyo usabwa ni ukwizera, Imana igakora imirimo yayo. Imana itugirire neza. Ngo ako kanya ngo Yesu aramubwira ati humuka, kwizera kwawe kurakukijije. Ako kanya arahumuka, amukurikira ahimbaza Imana. Abantu bose babibonye bashima Imana. Imana itugirire neza. Mwene data ndagira nkubwire ngo nawe ugiye guhimbaza, kuko Imana hari icyo igukoreye. Ugiye guhimbaza kuko Imana hari ikiremye ku buzima bwawe. Ugiye guhimbaza kuko Imana igukijije. Ugiye kubwira abantu iby'Imana igukoreye umugoroba. Ugiye kubwira abantu icyo Imana ikuremeye muri uyu mugoroba, kandi abantu bose nabo bazashima Imana ku bwawe.
abari bazi igihe wari umaze urwaye ubwo burwayi nabo bagiye gushima Imana. Abari bazi igihe wari ubaye muri icyo gihe cyo kubura akazi bagiye gushima Imana. Abari bazi igihe ubaye mu kigeragezo cy'ubukene bagiye gushima Imana ku bwawe. Abari bazi igihe umaze mu kigeragezo cy'urushako bagiye gushima Imana ku bwawe. Abari bazi igihe umaze mu kigeragezo cyo kubura urubyaro bagiye gushima Imana ku bwawe, kuko Imana hari ikiremye ku buzima bwawe. Oh haleluya! Imana ikomeze ibiteho kandi ikomeze ibagenderere kandi ikomeze ikora imirimo n'ibitangaza, kuko yumvishe gutaka kwanyu, kuko yumvishe gutaka kwanjye. Imana ikomeze ireme, Imana ikomeze ikize, Imana ikomeze ibagenderere. Icyo musabwa ni ukwizera. Imana itugirire neza, Imana ibaha umugisha kandi biteho. Umuntu utari wakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza ubugingo bw'unkurikiranye, nawe ndagira nkubwire ngo namwakire. Kurikira Yesu ntabwo ari ukuyoba, ni amahitamo meza, niwe nzira n'ukuri n'ubugingo. Nawe uzajya kwa Data atamujyanye. Mwakirira kubera umwami wawe, kuko uyu munsi niwe wawe, ejo ntuhazi. Muri isi turi abashyitsi. Mwakire, ni ukuri ntabwo uzicuza kumukurikira. Imana itugiriye neza. Reka dushime Imana kubwira ijambo. Data, mu izina rya Yesu turagushimye kubwira ijambo ryiza. Mwami, y'impumyi yari maze igihe yarahumye, ariko ngo umunsi umwe ngo yicaye ku nzira ngo isabiriza, ngo yumva abantu benshi, ngo irangije ngo irabaza ngo habaye iki. ngo abantu barangije barayibwira ngo ni Yesu w'i Nazareti. Ngo iyi mpumyi irangije irataka ngo Yesu mwana w'i Nazareti, Yesu w'i Nazareti mbabarira. Ngo abantu barayicecekesha, ngo ariko irakomeza irataka. Ngo urangije wumva gusenga ngo urayihumura. Mana, natwe turakwizeye kandi ijambo ryawe ritubwiye ko ari icyo ukoze. Turabyumva ko ari icyo ukoze. Mana, bihererwa icyubahiro. Buri wese unkurikiranye uko akwifuza kubone, icyo agukeneyeho ukimuhe, uko ashaka kumugenzereza ubikore mu izina rya Yesu. Urakoze Mwami, ukomeze utwiteho, turindire ubugingo ko aribwo buzakubona, ukize abarwayi mu izina rya Yesu Kristo. Ukomeze usuke ububyutse, ugabanya abarimbuka mu izina rya Yesu. Bari bacitse intege bongereye imbaraga. Ukomeze utwiteho kandi utugirire neza. Ubugingo bwacu nibukomeze burindwe nawe. Mwami Imana neza yakomeze tuganze ubu n'iteka ryose. Amen. Mwakoze cyane. Imana y'amahoro ikomeze ibamere umugisha kandi biteho, yongere bagarukeho, kandi buri wese uko yifuza Imana kumugenzereza ibimukorere mu izina rya Yesu. Ikiruta byose ikomeze ibarindire ubugingo. Naho ubutaha. Bye.